Honey. Ese wakinguye. Honey, umve nyine nkubwiye. Hello guys, mumeze neza. Turashimana mbanje kubasuhuza cyane abakunzi banje timu yanjye hejuru cyane ndabasuhuje cyane ndabahobeye abantu bose bari muri isi ndetse no mu Rwanda muri rusange by'umwihariko I Burundi abantu badukurikira uko bwije nuko bukeye ndabasuhuje cyane ndabakunda reka mbisubiremo aha rero ni kuri ya channel yanyu mukunda ya James and Oliver TV rero uyu munsi nagarutse ni Oliver yo mumbonye imbere ya kamera njyenyine mamubiswa itanze ko zahara akantu kagapranka nje gucanga abantu gutyo rero guys uyu munsi ndashaka gutesha umutwe James mumaze iminsi mubona mutesha umutwe none ejo buze abantu bambwiye gushaka none ngo James turamugaruki sha guys mumugarukiye ako basi ntimwumveho sibyo ntimwumveho murabizi nyine ntago nanjye mwanga nago mwanga murabizi ko ndamukunda ariko nge mbikora kugira ngo nyine just ni nk'imikino kandi nanone ku rundi ruhande haba harimo inyigisho no kugira ngo mutesting mvuge se bimeze bite James biramuse bigenza gutike byagenda gutike nagaruka umwanga rero guys mujye mwihangana mu gihe namutesheje umuswa gasara nyine abari prank kandi murabizi ko ibyo dukora uyu munsi rero ndashaka kumukorera aga prank keza karimo n'inyigisho hari abantu tutazi kunyurwa ariko ndashaka kugira ngo mbikoremo prank tubanze turebe se bimeze bite hari nayo maze iminsi mutesha umutwe ndabwa hari udukoresho tw'umwana nshaka kugura noneho nyine akambwira se wabayiretse tukazajyanira na rimwe nkaguha amafaranga ariko njye nabikoze kugira ngo nteguriye prank n'ubundi yari prank ashaka gukora guys urumva njye nabikoze kuko nashikaga gutegura iyi prank byanze bikunze kugira ngo nzamupranke nyine abibone akambwira se muri iyi minsi wabayiretse ko nta amafaranga afite pe yambwije ukuri arambwira afite amafaranga make wabayiretse nkabanza tukabanza tukabitegura bihagije nkambwira oya ndashaka njye amafaranga kuko nashaka ka mama cye byanze bikunze ndavuga amafaranga ndavuga basi niyo wampa 50,000 yarakwiyenza cyangwa 100,000 ubu se yari arambwira ngo ndaza kugura 100,000 kuko nta mafaranga afite ndavuga okay aya arahagije rero ndashaka kugira ngo muteshe umutwe musize muri salo aricaye rero ndavuga ngo nsohoke hanze mbanze nshyire hari kamera mbanze mbabwire aka kantu ndashaka kumutesha umutwe ndashaka kwihamagarisha kuri fone alo umva just kugira ngo abone ko hari undi muntu ndi kwaka amafaranga guys ibyo bintu birababaza reba kuba ufite umugore aho kugira ngo akwaka amafaranga yo gukoresha akayaka abandi bagabo urumva byanze bikunze nk'umuntu ufite umutima cyangwa ukunda uwo mugore uhita utekereza byinshi noneho especially umuntu aratwite utangira gutekereza ati wasanga nawe umwana atari uwanjye ibiki n'ibiki nyine njye ndashaka kubikora nta muntu ndi buze guhamagara kugira ngo ataza kubyegereza n'umutima cyane kandi nabizi ko nanabona kamera abaza kubibona ko ari prank na bapankinze ariko njye ndashaka kubikora kuri fone mpamagara ndaza kwihamagarisha ku busatu byanze bikunze kandi ntabwo ndibuze kubura ibyo mvuga guys mumbabare muze kureba reaction yiwe muze kureba ukuntu aza kureactinga ndashaka kugira ngo yumve ko hari undi muntu turi kuri deal umwe ndi kwaka amafaranga ndebe se abyakiriye ati ese araza kwitwara ati ese ararakara ese guys reka dukurikire prank kugira ngo tuze kureba nyuma twumve muyikurikire irangire kuko nyuma hari amagambo ushaka kuza kubabwira kandi ni ngombwa ni n'ingenzi kuri wowe urimo kutureba urimo kudukurikira sawa reka dukomeze dukurikirane hamwe twese hamwe guys
rero ibintu byose mwaza kubishyira mu buryo ari muri salo ndakoze ngo bikatse mbikore nyine nihishe noneho mumbabarire murambirwe nanubwo ndi butinde ngiye kwinjira gatoya mpite nigira nk'umuntu witabye telefone soke ndi bize cyane nsigure ugira urangaye kugira ngo amagambo ndivuze kuvuga aze kuyumva rero guys nimurambirwe mutegerezeho gatoya ndashe mudakati mutihutishe Gushandaje nawe yaragiye kugenda. Agiye kugenda. Mva ndumva yandambiye su yambabariye akagenda koko. Shanda uguze udufaranga mpaye. Ibaze uduhumbi ijana we ngo ibikoresho by'umwana. Uko wagira ngo abazi ubu se umwana yakambara iki we. Ikushe se yumemeshi. Undi ni wowe mugabo nabo ndabandi barabeshye. Sha mva niko bimeze. Reka nze nyine duhurire hahandi maze uhitumane tunantwara dore imana transport ifite usu kugenda kuri moto ntwite. Sha ubundi reka ni wowe mugabo nabo ndi. Uri yose ibaza umuntu guha ibihumbi ijana ngo umwana we ngo umwana. Undi ni wowe papa w'umwana abandi barabeshya. Sitaba reka nze ari kwitegura kwava n'aho agiye kugenda reka nze reka mpite nze. Iduhurire hahandi. Sawa. Love you. What do you want to do? If you are moving gun, would you say yes? Chamf is was on the go. Would you come into Musazi? Ubungu nagiye munyirwa n'ibyo mama ufite. Ese niwe numva ngo kuvuga amagambo cyangwa se nima kumbwira nayi kigiye nagukoze twari uri muri salo ahubwo se uragenda rya uragenda rya njye kuguha inkweto wa washaka kumindura umusazi cyangwa ujya ngo nago numva ibyo urajujura byose wanakerere ku kazi rege bahere baguhamagara bakubwira ngo ujyane ibikoresho by'abandi n'ubu ngubu kumbe igihe waherere no kugira ngo uzane buno bubandi bwawe hano na Nison bubandi se urumva ibintu wari muvuga koko kuri telefone ngo amafaranga make subumva okay nta kibazo urwo rugabo rugende rwa amafaranga ushaka Ese uwihe mugabo njye hano hari umugabo uri kubabona uracyampindura umusazi na n'ubu ngubu aka kanya ubaye uracyampindura umusazi ko wajya hakuzi ko mufata abantu mwinjije koko ubaye ibintu bavugaga nabo nabyumvaga urabizi wari ugiye kujya mu kazi babarira cyane sibyo genda umugwaga bagwa mu mafaranga ushaka uwe mugabo ese hari waje bakubwira n'ese ugiye kunyingira ego ko mana suka nyingiranye mu rugo rwanjye hari wakinguye ese hari wanyinguriye ndasha mu gikari none
Hani, ese wakinguye uri kunyiruka njanye. Reka basi fati baga nigire kugura ibikoresho. Niba wowe wanze kugenda. Ese wanyinguriye. None ibyo ndimo kwigirishwa maranyishe Frank aziragura none yiragura. Yaba yahinguraga nkanamubwira ko ari Frank. Hani. Ese wakinguye. Hani, umve nyine nkubwiye. Ukanamindira umushaze ko ntakintu numvishije nani. Ese singi telefone? Yigumane nyine, gumane cyane. Ngwino nyine urebe uwo twavuganaga. Hani ngwino mukubwire basi urasanga ari n'umuntu usaba. Hani. Shawa nyinguriye. Hani. Ubuse wanyinguriye bas. None mana yanjye baranyishe. Ibe. Hani. Ngwino tujyane none humure.
I'm going to go to the house. Pranky, go. Mamba. Uskara, you can't do anything. Mamba.
Ugose ani no kuri mbikoze mbikoze mishaka ase umuntu ugiye kuhamagara kuri telefone basi yakingura wamara gukingura akavugira kuri telefone kandi abisukuri muri sinisi mama ubuse mamba turagura bombo sibyo turagura bombo n'eso ubu nasanga kingura sibyo nkayivugiraho nakurenda kuri gacane cyakoze nabikoraga kugira ngo nyonze reka kurakara ngabanze useke basi Guys, very much. Frank, I think was the one that in Nasha, my hunger. Also, what in your head is a hard hive? You are not ready. Man, they say, Nanny, we are a busing once and I am a woman very cool for Ganani. I even know who's a quitter for no abuse. Never call a Gamishaka. Did Niara prank and a nashaka kugira ngo ndebere yakse none ndayimo byanyaje warunyirukanye subiza amafaranga akira rese yarasubiza kandi ngiye kugura ibikoresho kugura ibikoresho gute se ngiye kubigura ni plank wa muwa mu plakin gaza nani ndi bavu nani kunya koresha byo nashaka kuyakoresha ni narera ragutse we muranseka nawe nani nyine nyazinya koresha byo nagiye kuyakoresha narera ragutse rese uzi ko ari abantu batangiye bakavuga baba ariko bak Nguzi ko ngamwirukanye ku manywa yangu. Zana nyine ni yuriza amafaranga. Shahani nyine reka basi tubanze tuganiriza. Guys ibi bintu byari bimvuze. Nguzi ko njya kujya pranking ku Paraheli. Nabanje kubitekerezaho. Isuko yaranyirukanye byanyabyo. Ndi gukora nawe. Ubusa warashyize mu twenda tungaye muri Valence. Utwenda tungaye upakinze iminota. Yes, guys, rero abantu batanyurwa. Uzi practice nayikoresha. Kuna magambo mbabaje ariko. Uzi nyine ikintu nayikoreye. Nibwo mbabaye numva. Nyine reka nkubwire nibwo nanjye ndabibonye kuri bwo aba nibwo wabaye nibwo bwa mbere koze practice yo kunyurukana. Byanyabyo ngo mvugire mu. Ako reka nkubwire impamvu nyikoze. Hari abantu batazi kunyurwa, sibyo? Nicyo kintu gitumye nyiko. Ugasanga arifuza kumera nk'abandi akumva ko ntashaka kubaho mu buzima umugabo we babanyemo ahubwo agashaka kubaho mu buzima we ubwe ashaka ugasanga arashakira byinshi mu bandi ntabwo ibyo binari byiza niba mwarasezeranye ko mugomba kubana muri umugore n'umugabo ubwo just muri umugore n'umugabo nta n'ikintu cyabihindura ubwo busa muzawusangira na byinshi mubonye mu bisangire ntabwo ari ngombwa ngo niba uburiye ikintu ku mugabo wirukankire mu bandi iki kintu nicyo nari nababwiye shaka kubabwira nyuma pranka nirangiye nagari ngombwa ngo niba ubuze mushaka no kubura ibyo bihumbi ijana mukabona ni ibihumbi makumyabiri kandi ni wabyeranjamo washaka umwana ukamufatira mu kigoma ariko utagiye guhamagara abandi none special umuntu utwite umugabo ahita utekereza nibyo nanjye navugaga hanyuma nabanje no kubabwira muri intro arasa kuyibona Ni na manje kwabwira ngo hari gihe umugabo ahita tekereza ko n'uwo mwana utari uwe. Kubera iki wawanje wakoze washakiye amafaranga hino. Natekereje ko umwana ari uwanjye ahita avuga ati buri uriya muntu umuhaye amafaranga yayamuhaye kubera ko umwana ari uwe. Kandi mu by'ukuri uwo muntu ugasanga yanayaguhaye nta izindi mpamvu agufitiye just ari ukugira ngo akwinezezeho nyine bya bindi byiza kandi ntabwo ari byiza mbese rero tumenye ubwenge tumenye kunyurwa n'abo turi bo wiyakire mu buzima urimo unyurwe n'ukuri kuko ntakure cyane imana itagukunda kandi ntanakure cyane imana itagukunda shusho reka nze ndaje mfungure sibyo ntanakure cyane imana itagukunda rero tumenye kunyurwa imitima yacu inyurwa sibyo ngahaguruka haguruka ndaje mfungure sibyo fungure ngwino ubanze upepera abantu gutya abantu mbese ubwo bari kukubona ngaho pepera ndababwire ngo hayi Vuga ngo hi. Vuga se. Nira ku mafaranga rata. Ga. Akoze rata itsinze ngo nakubwira ko. Guys, rero hane urumva impamvu nawe nakoze ipaka. Nagira ngo ngira abantu inama. Rero guys, reka mbareke muriho kamera mbanze ngiye gutanga care mbanze mu shuburyo ki ari pranka mwereke na intro kuko ndumva umutima we wa babaye. Uyiswa wande? Mama. Oye rindi zina rye. Cyane reka dusezere sibyo bye mwakoze kudukurikira
mukomeze mukore subscribe na nyiragiye kubabwira mukore subscribe nyinshi mukore share ku nshuti zanyu mudufashe kugira ngo tubashe kuzamuka natwe tugere ku rwego twishimira ndetse mwifuza nubaho turi turahishimira ariko tugere ku rundi rwego murakoze cyane bye kandi nabikora.